wa muzamuri ibiganza byawe kumushimira n'amagambo yawe mushimire ko ari inshuti yawe mushimire ko ari imbaraga zawe mushimire ko ari agakiza kawe mushimire ko yakumenye mu izina mushimire ko yagukoreye ibyo umwana w'umuntu atashobora gukora mushimire uzamuri ibiganza byawe uzamure umwakira wakira kubaho kwe wakire guhemburwa kwe wakire gutabarwa kuva hera wakire imbaraga ze wakire ubuntu bwe reka agire umuntu usubizwamo imbaraga muri aya materaniro nkuko tugiye kurimbira indirimbo tanga umutima wawe tanga ibitekerezo byawe reka ntusubire nk'uko waje reka uzamure isengesho ryawe reka uzamure indirimbo yawe urakoze mwana koze mwana yego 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 reka inzumvikane muri urusaku rw'abantu bashimira imana We take out.
Yesu tuzamuye ibiganza byacu.